Ni inkuru zikomeye ziramutse zivuga ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho abasirikare b'Abarundi barenga 200 bamaze gukatirwa n'inkiko igifungo kingana n'imyaka 30 bazira kwanga kurwanya M23 mu burasirazuba bwa Kongo. Ku rundi ruhande, M23 yagabye igitero ku birindiro bya SADC, babiri mu basirikare b'Afurika y'Epfo bagwa muri icyo gitero, abandi barenga 20 barakomereka. Ni mu gihe kandi ishyaka rya Kabila ryemeje ko riri kumutegurira kugaruka ku butegetsi. Ni inkuru zikomeye ku mutekano, politiki na diplomasi tugiye kurebera hamwe. Bana natwe ukanda subscribe, ni kuri buto y'umutuku kuri no kunzogera, tubane mu makuru atandukanye tubagezaho. Nguhaye ikaze. Ishyaka PPRD rya Joseph Kabila Kabange wahoze ari perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ryatangaje ko riri kumutegurira kugaruka ku butegetsi. Ni ibyatangajwe n'umunyamabanga uhoraho wungirije w'iri shyaka Fred Nakambere. Yavuze ko biteguye igaruka rya Joseph Kabila ku butegetsi, ko bazakora iyo bwabaga mu nzira zose ziteganywa n'itegeko nshinga, ko nta nzitizi ziteganywa n'itegeko nshinga zimubuza kwiyamamaza mu gihe we yaba abishaka. Uruhande rwa Kabila rwatangaje ko rwiteguye igaruka rye mu gihe ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bumushinja kugira uruhare mu ntambara ikomeje kubera mu burasirazuba bwa RDC. Ni nyuma y'uko hari bamwe bahoze ari abarwanyashyaka ba PPRD bihuje n'ihuriro Alliance Forever Congo ribarizwa mu mutwe wa M23. Ni mu gihe muri Mata uyu mwaka umunyamabanga mukuru w'impuzamashyaka UDPS rya Perezida Felix Antoine Tshisekedi, Augustin Kabuya, yatangaje ko Kabila yahunze igihugu rwihishwa kuko ari umwe mu bari inyuma y'intambara iri mu burasirazuba bw'iki gihugu. Kuva icyo gihe kandi Kabila ntabwo arongera kugaragara mu ruhame. Kambere yatangaje ko ibivugwa na leta ya RDC bitareba PPRD kubera ko amatora yateguwe mu rwego rw'akajagari katewe na guverinoma. Nanone kuri uyu wa gatatu, ingabo za Afurika y'Epfo zavuze ko zagabwaho igitero cya roketi kuri kimwe mu birindiro byacyo biri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kikaza guhitana abantu babiri, abandi barenga 20 bagakomereka. Izi ngabo za Afurika y'Epfo ziri muri Kongo mu rwego rwo kubungabunga amahoro, zoherejweyo n'umuryango w'ubukungu bw'ibihugu bya Afurika y'Amajyepfo SADC mu rwego rwo gufasha guverinoma ya Kongo kurwanya imitwe y'inyeshyamba ibarizwa kuri ubu butaka bwa Kongo. Itangazo izi ngabo zashyize hanze rigira riti: abasirikare babiri bapfuye, abandi bane bakomeretse bikabije bari mu bitaro, mu gihe abasigaye bakomeretse byoroheje biteganyijwe ko bari busezererwe bagataha. Gusa ntabwo batangaje aho iyo rokete yabishe yaje iturutse. Ni mu gihe imirwano ishamiranyije FARDC na M23 ikomeje muri santere ya Kanyabayonga no mu tundi duce dutandukanye. Ibi si ubwa mbere bagabwaho igitero, kuko muri Gashyantare ikindi gitero cya rokete cyagabwe ku birindiro bya Afurika y'Epfo muri Kongo cyahitanye abasirikare babiri, abandi batatu bagakomereka. Icyo gihe Perezida Cyril Ramaphosa yagarutse kunenga abatavuga rumwe n'ubutegetsi bavuze ko impamvu abo basirikare bishwe ari uko nta ntwaro zo kwirwanaho bari bafite. Ni mu gihe kandi mu gihugu cy'u Burundi nabwo ibintu byamaze kudogera. Abagize imiryango y'Abarundi barenga 200 b'abasirikare bamaze iminsi baroherejwe ku butaka bwa Kongo kurwanya umutwe w'inyeshyamba wa M23, bagasanga intare za Sarambwa ari intare koko, zikica bagenzi babo, abandi bakagira ubwoba bagasubira mu gihugu cyabo. Bamaze gukatirwa igifungo kirenze imyaka 30 bafatanyije n'imiryango yabo, bakaba bagaragaje kwigaragambya bavuga ko babasubiza ku butaka bwa Kongo bagasubira guhangana n'intare za Sarambwe, kuko ngo nabwo ni urupfu mu Rundi kumara imyaka 30 muri gereza. Gusa General Neva, perezida w'u Burundi, ntashaka kubyumva ngo kuko bishe amasezerano yaragiranye n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ku rundi ruhande kandi, imyigaragambyo yo mu gihugu cya Kenya yamaze gufata indi ntera. Ubu ibihumbi by'urubyiruko byamaze kwinjira mu nteko nshingamategeko. Wakwibaza ngo urwo rubyiruko rugutinyurwa nande nyuma ya gasopo rwari rumaze guhabwa na perezida wabo William Ruto? Bikaba bimaze kugaragara ko uru rubyiruko rushigikiwe n'uwitwa Uhuru Kenyatta wayoboye Kenya mu gihe cyashize. Ku rundi ruhande, ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, M23 yamaze kugaragaza imbunda eshatu yatwikiye ikibumba mu kibaya, zikaba ari imbunda zafashaga FARDC. Ku rundi ruhande kandi hamaze kumenyekana bimwe mu bihugu biri kuvamo abasirikare bakaza gufasha FARDC mu rugamba ihanganyemo na M23. Mwabyumvise rero ko twinjiye mu nkuru zikomeye ku mutekano, politiki na diplomasi. Banatwe kandi subscribe ni kuri buto y'umutuku, kuri no kunzogera, tujye tubana mu makuru atandukanye tubagezaho. Ngo uhaye ikaze. Nk'uko byamaze gutangazwa na Uhuru Kenyatta wahoze ari perezida wa Kenya, abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ziwe, yanditse avuga ko ashyigikiye urubyiruko rwigaragambya, ko rufite ukuri kandi ko nta mukozi wa leta wakagombye kuba akijya mu biro, kuko ngo imyanzuro bari gufatira abaturage idashize mu gaciro nk'abantu b'abayobozi. Yakomeje agaragaza ko ibibazo William Ruto yisanzemo by'amadeni ari we wabyikururiye, kandi agomba gushaka uburyo agomba kubyikuramo adahohoteye abaturage. Aya magambo y'umugabo akaba yateye gusubiranamo n'umudugararo mu gihugu, bakaba bari gutabaza amahanga ngo abafashe, kuko bidatinze abaturage bigaragambya baraba bageze kuri perezidanse kandi nayo bari buveho bayitwitse. Bikaba byagaragaye ko ari akagambane William Ruto ari gukorerwa n'abanyepolitike batavuga rumwe na leta ye, bikaba bikomeje kuba ihurizo kuri William Ruto, ari nako abaturage bakomeje kugenda bahasiga ubuzima, ari nako n'ibikorwa remezo bikomeje kuhasigara, kuko bimwe bari kubitwika ibindi bakabisenya. Ku rundi ruhande kandi M23 yakomeje kwereka igihandure FARDC, aho ikomeje kubamishaho ibisasu ikabangiririza ibikoresho, cyane ko ubu ngubu ho M23 yamaze kugaragaza imbunda eshatu yatwitse mu gitero yagabye mu kibaya cya Kibumba, nyuma y'uko yari imaze gukubita inshuro mu kibaya cya Nyiragongo habera igitangaza cy'ibitero bikaze, ngo aho paratune ebyiri zakoze amabara n'agatangaza muri Nyiragongo. M23 ikaba yakomeje gutangaza ko FARDC idafite kuba yayikura mu birindiro yagezemo, ngo nubwo FARDC ikomeje kuzana abacancuro, ariko rwose M23 ikomeje kwerekana ko ari igisirikare cy'igihangage, ko ari abanyamwuga rwose, ko intambara bajemo bayisobanukiwe kandi bayishoboye, nta bundi bufasha bw'abantu bakeneye, nta n'abacancuro bandi bakeneye, b'ibyo barimo babizi. Ni mu gihe ibihugu nka Namibia na Zambia byamaze kugaragara ko ibi bihugu biri kohereza abasirikare mu mutwe w'inyashyamba wa FDLR, aba basirikare b'abacancuro bakisanga mu ntambara FARDC ihanganyemo n'umutwe wa M23 ikomeje kubera mu burasirazuba bwa Kongo. M23 ikaba yamaze kugaragaza ko ntabwo bifite, nyuma y'uko imenye ko ibihugu byinshi byakomeje kohereza ingabo n'ibikoresho by'intambara byo gufasha igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kubarwanya no kubakura mu duce bafashe, ngo birukane M23 ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ngo n'ibyabo byose n'abaturage biyitirira ko bagwanira uburenganzira bwabo bose ngo bakajya iwabo mu gihugu cy'u Rwanda, nk'uko byakomeje gushimangirwa n'amagambo ya Perezida wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi, wakomeje kuvuga ko ashaka gutera u Rwanda. FARDC ikaba yakomeje kugaragaza ko ibihugu bindi biyishigikiye ari byinshi bishaka kuyifasha kwirukana M23 ku butaka bwabo bwa Kongo bakabohereza mu Rwanda, kandi ko no mu Rwanda bagomba kuzabakurikirana mpaka babarimbuye u Rwanda bakarwiyomeka ku gihugu cyabo cya Kongo, nuko u Rwanda bakarusiba ku ikarita y'isi. Ku rundi ruhande kandi twinjiye ku nkuru zikomeye zaramutse zivuga ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bimwe mu biramutse bivugwa rero, biravugwa ko M23 hari uduce tumwe na tumwe yaba yarekuye ikadusiga amaboko ya FARDC kandi ku bushake bwayo. Andi makuru nayo yamaze kumenyekana nuko FRN iyobowe na General Hamada yamaze kwiyunga ku gisirikare cya FDLR FOCA. Ikanyabanyonga naho ngo imirwano irarimbanyije, abasirikare b'abarundi rwose bakomeza kubapfira umusubirizo, bamwe rwose bari bafatanyije na FARDC rwose Ikanyabanyonga abarundi barahapfiriye na FARDC, abasirikare benshi bamaze kuhasiga ubuzima. Nanone intsinzi kuri FARDC, ibyishimo ni byinshi, bamaze gutangaza ko Isake mu kibaya cya Kibumba FARDC rwose ngo yafashe abasirikare ba M23 ibakubita inshuro, nayo rwose ikuramo akantu nawe usangira n'abadakoramo, nayo rwose ikaba imeze neza, ikaba yavuze ko rwose yamaze gutangaza ko FARDC yaba yahakuye intsinzi mu kibaya cya Kibumba. Ku rundi ruhande nabwo tugaruke muri Kenya, aho hamaze iminsi abaturage bigaragambya. Kuri uyu wa kabiri abigaragambya bakaba bigabije inzego zitandukanye za leta, zirimo ingoro y'inteko nshingamategeko, ingoro y'urukiko rw'ikirenga ndetse n'ibiro bya guverineri wa Nairobi. Ngayo nguko, mwabyumvise ko twinjiye mu nkuru zikomeye ku mutekano, politiki na diplomasi. Banatwe rero kandi subscribe ni kuri buto y'umutuku, tujye tubana amakuru atandukanye kandi agezweho tubagezaho. Nguhaye ikaze, ngwino dufatanye dusesengura aya makuru yaramutse avugwa muri iki gitondo cyo kuri uyu wa kabiri. Nk'uko byatangajwe n'ibinyamakuru bya leta ya Kongo, byavuze ko bimwe mu bice M23 yari yarigaruriye yamaze kubitakaza, bikaba biri mu maboko ya FARDC. Bikaba byamaze kugaragara ko iyi ari propaganda.